ese ari umuntu ujya wumva ahora akwitayeho cyane, akwandikira buri gihe, akwibuka kenshi cyangwa se akwereka karindwi idasanzwe? Yego rwose, hari ibyo ngibyo biba bisobanuye yuko ahora agutekerezaho buri gihe, gusa wowe nubyitaho cyangwa se nubimenye. Ariko ukuri ni uko uyu munsi tugiye kubabwira ibintu birindwi bikwereka yuko uwo muntu agutekerezaho buri munsi, even niba atabikubwira abagutekerezaho cyangwa se abagukunda buri munsi. Niyo mpamvu rero icyo usabwa kuri kino video kugeza ku musozo, kurushaho gusobanukirwa ndetse no kumenya byimbitse, ndetse byanango byiza cyangwa se byaba ngombwa wowe ino video y'abantu benshi yafasha ukanesharinga kugira ngo nawe ugombe kunyungukiramo gatanu ku kandi. Niba munyemereye mugwe tanyera ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere urashaka kuvugana nawe. Iyo umuntu agutekerezaho cyane, urashaka impamvu yari yose yo kuvugana nawe, akakwandikira cyangwa se akaguhamagara, nubwo nta kintu gikomeye afite cyo kukubwira. Aho ni handi uzasanga unaguhamagara cyangwa se akakwandikira nta gihe kinini gishiye mumaje kubonana cyangwa se mumaje kuvugana. Rwose iyo ni impamvu ya mbere ishoboka cyane. Naho kabiri, yibuka ubuntu buto buto bwose wamubwiye. Aho nta nashaka kwibuka ibyo ukunda, ibyo wanga, ndetse n'ibyo wavuze ashira igihe kirekire cyangwa se ashira amezi menshi. Ibyo nabyo ni ikimenyetso gikomeye cyane, gusa benshi barabyirengagiza. Naho gatatu, arashaka kumenya uko umerewe. Aho nandi asaba kubaza ati wiriwe ute, umeze ute, cyangwa se byagenze bite. Kubera ko abashaka kumenya cyangwa se abifuza kumenya amakuru yawe, gusa benshi barabyirengagiza cyangwa se babyumva bakabica amazi, ariko babibona. Ariko nyamara aba ari ukuri nyako kandi gufatika, gusa benshi babyumvishe nara ko batemuri kuvuga ubusa cyangwa se turi kumva ubusa. Kane, akubwira ibintu byose bimubayeho. Iyo umuntu agutekerezaho cyane, akora kukugira umuntu wa mbere akubwira amakuru ye yose, yaba meza cyangwa se mabi. Aho nane uzasanga nawe n'ikibazo kuguhamagara wagikemura cyangwa se utagikemura, kubera ko abakwize cyane kurusha abandi bose, akagura amakuru ya mbere yose yibanze cyangwa se ayari yose, kubera ko abagufitiye icyizere kurusha abandi bose. Naho gatanu, akunda kohereza ubutumwa bwa hato na hato. Rimwe na rimwe uzabona yohereje ifoto, urwenya, amagambo meza, kandi nta mpamvu idasanzwe yabimuteye, ahubwo nuko azabigutekerejeho cyangwa se nuko azagutekerejeho. Akunda kugutekerezaho cyane, akumva ari amagambo meza yaguturukaho cyangwa se ari ubutumwa bwiza bwaguturukaho cyangwa se ikindi kintu kibahuza mwembi. Naho gatandatu, akuburiye mutavuganye. Iyo hashize igihe kinini cyane mutaganiriye cyangwa se mutavuganye, atangira kumva hari ikibuze mu buzima bwe. Maya akamera nk'uko iyo umunyetabi abuze itabi ryo kunywa, arahangayika akababara cyane ku muvuduko utakwiyumvisha, agashaka kongera kukubona cyangwa se agashaka kongera guhura nawe, gusa abagukumbuye by'ukuri kuri gutakwiyumvisha. Naho karindwi, ahora agusengera cyangwa se akaguharanirira ibyiza. Ibyo goza n'umurongo wo muri Bibiliya aho handitse ngo mukundane by'ukuri. Yego rwose, umuntu ugutekerezaho by'ukuri akakwifuriza ibyiza, akagusabira umugisha ndetse akishimira iterambere ryawe, uwo muntu n'ingenzi mu buzima bwawe kandi aragukunda kwezi ko abitekereza. Ibihe byiza wamukuyakuya, ukamuha urukundo nawe rurenze ukwemera. Niba ubona ibimenyetso ku muntu, birashoboka cyane yuko agutekerezaho buri munsi, gusa weho ugasanga aho byirengagije. Ariko niwe kwitira gufata umwanzuro. Reba niba ibikorwa bye bihuye n'amagambo ye, kubera ko hari igihe ibikorwa bidahura n'amagambo y'umuntu hakabamo uburyarya. Wowe ni ikihe kimenyetso ubona gikomeye kurusha ibindi byose? Andika hasi muri comment igitekerezo cyawe twiganirire. Wiyandikishe kuri KUTAVUGWA kugira ngo ujye ubona izindi video nziza cyane. Kuko kwiyandikisha ni ugukanda subscribe ndetse no gukanda kunzogera kugira ngo utarashikwa n'izindi video, kubera ko video ikurikira bikomeye cyane. Turavuga imyeso birindwi yuko agukunda cyane ariko mwibanga utazi. Gusa cyangwa gushishikariza ntuzashike, kubera ko izabikomeye cyane kwenze ko babitekereza. Nkibisanzwe ni Prince Umuragwa.